Hello guys, we are AT Square again. Noneho turi i Nyanza, twagiye gushootinga filime yitwa Intambara mu Rukundo. Ndabararikira kuzayikurikirana. Ubu ngubu mbafite ibintu byinshi birenze mugiye kubona muri iyi filime turi gushootinga. Muzabonamo abakinnyi beza b'ibihangange, harimo abakobwa beza n'abasore beza. Nk'uko nabibabwiye, aha hantu turi gukorera iyi filime ni ahabararikira kandi mukaza mukahasura cyane ko hari ibyiza nyaburanga. So rero dufite akazi kenshi cyane, abakameramani bananiwe, abakinnyi nabo ntabwo byoroshye. Gusa nubwo harimo imvune, turabasezeranya yuko muzayibona ari nziza, kandi ntimuzibagirwe gukora share, like, ntimukibagirwe gukandaho subscribe, yo noneho ni ingenzi. Comment nazo turazikeneye kugira ngo tumenye ese ni igiki mwakunze muri yo, ni igiki dukeneye kongera the next. So mbararikiye kudukurikira. Ciao ciao.